ariko byarangiraga n'ubundi babandi batanga gazabu hiti zibazamurishije amaboko bamanitse amaboko kuko yakohoranaga hiti tu so na gihe buri gihe show nyitegura mbere yuko nza kuri stage iyo ari indirimbo ndi buririmba abantu batuje ko ndazifite iyo batuje mbanza impamvu kubera ko ariko nabipanze hanyuma niyo bibaye ngombwa yuko bishima basimbuka nabwo biterwa n'indirimbo nyine ubundi umuhanzi niwe uhereza ritme abafana kabisa hanyuma hano kubera ko ibintu bivangavanze nyine harimo impano nyinshi uri umwanditsi w'ibitabo uri umuganga uri umuhanzi nyarwanda n'ibindi wenda tutaramenya bizaza nyuma ariko hano reka ngaruke nka docteur turi muri bino bihe bya COVID-19 aho abantu nta muntu ukibuka ko abantu barwara malaria nta muntu ukibuka ko abantu barwara igifu twese umuntu ugiye no kwa muganga wumva ko indwara arwaye ari coronavirus muri bino bihe nk'uko watubwiye ko ushinzwe ikigo nyine cy'igihugu cyo gutanga amaraso ego ishami rya Kigali urakoze kumusora muri bino bihe noneho abantu bari mu rugo ubundi mbere gutanga amaraso byari ubushake umuntu akajyayo ariko se muri bino bihe abantu bari mu ngo zabo amaraso bimeze bite ari kuboneka ari gutangwa cyangwa habayemo nyine ibura ry'amaraso kuko abantu ntabwo bakibona uburyo bajya kuyatanga nk'uko wari ubivuze uti muri ibi bihe abantu bose bashishikajwe no kwirinda coronavirus ukomoje ku zindi ndwara mu by'ukuri ziracyahari ntabwo zigeze zihunga ntabwo zumvise coronavirus ngo zo ziruke so abazivuzaga bakeneraga amaraso kwa muganga baracyahari ni nayo mpamvu n'ibikorwa byahinduwe uburyo byakorwagamo ariko birakomeza biraba mu by'ukuri ubundi twajyaga habaye amasoko twajyaga mu bigo by'amashuri kugira ngo twegere aho abantu bari kugira ngo baduhe amaraso ariko ubu ngubu turacyabikora ibyo bikorwa nubwo bitoroshye twagiye dufashwa n'abapolisi n'abasirikare baradufashije cyane abarwayi benshi barimo bahabwa amaraso muri iki gihe amaraso yatanzwe n'abasirikare n'abapolisi ariko hari n'abandi baturage bayatanga bari basanzwe bayaduha uburyo dukoresha ni uko twirinda ko abantu bose baza aho turimo gutangira gufatira amaraso icyarimwe ku buryo bahaba benshi bakaba bakongera ibyago byo kuba bakwanduzanya mu gihe haba harimo umwe muri bo urwaye ikindi twongereyeho ni ugupima umuriro nka kimwe mu bimenyetso abarwayi ba COVID-19 baba bafite no kubaza history travel history cyangwa aho umuntu yaba yaragiye mu minsi 14 ishize ndetse no mu gihe kugira ngo cy'ukwezi aho umuntu yaba yaragiye kugira ngo naba wenda yarasohotse mu gihugu cyangwa yaragiye mu bice byagiye bigaragaramo icyorezo ku rwego rukabije tube twamusaba kwirinda gutanga abategereje hanyuma hashira igihe n'ubundi gitangwa ku bantu bose bavuye hanze hanyuma ikindi nyine ni isuku gukaraba intoki abantu bakoresheje amazi uwo ari we wese uje aho dutangira amaraso akaraba intoki cyangwa agakoresha alukoro ziba zihari ndetse no gukingira abakozi bacu kugira ngo hatagira uwakwandura ndetse yaba yanagiye n'ahandi akaba yagira uwo yanduza ubwo buryo turabukoresha aho bibaye ngombwa nk'abantu bashaka gutanga amaraso bakaduhamagara ariko akaba yatubwira ati nta bushobozi bwo kugera aho ngaho mfite cyane cyane yuko wenda bigoye kugenda mu nzira udafite impamvu tuba utagiye kwivuza utagiye guhaha kandi aho bahaha bari aho hafi rimwe na rimwe bigasaba kugenda imisozi ibiri itatu kugira ngo agere aho dutangira amaraso hari igihe twohereza n'imodoka zikajya kubazana kugira ngo amaraso abashe kuboneka atagira umurwayi uyabura by'umwihariko rero muri iki gihe mu byumweru nka bitatu bishize twagiye tugira uburyo igipimo twita hospital satisfaction kiri hejuru cyane hejuru ya 93%
ku maraso dusabwa n'ibitaro muri stoke yabyo nayo tubiha bivuze ngo hafi ijana ku ijana by'amaraso yose akenerwa bitavuze yuko karindwi ku ijana biyabura oya ahubwo nari bujye mu bubiko akabikwa amategereje uwari we wese uyakeneye uyakeneye rero iyo yakeneye murabizi ko haje za drone mu gihugu hose kure y'aho dukorera uyakeneye mu buryo bwihuse drones yamugezaho iyo atari ku bitaro muri stoke y'ibitaro so ni Kigali rero nuko aho gihembarizwa by'umwihariko ibitaro byose binini bifite abarwayi benshi ndetse n'ibitoya bitanga amaraso byagiye biyabona ku buryo bushimishije ntago wenda njyewe ndasobanukirwa neza usibye ko ari n'igitekerezo wenda mfite ushaka urumva ni n'ibintu tugize amahirwe yo kubona n'ubumenyi ushaka gutanga amaraso bisaba iki bikorwa gute ese mubikora mute nyine urumva kugira ngo tugire imuzi abantu bamenye nibura ngo Tom Close ahubwo akozaho twashakaga nuko bwa twatumiye umuhanzi ariko ubwo nukurasa inyoni mukice ebyiri urumva baba bagize amahirwe cyane ubundi iyo umuntu ashaka gutanga amaraso hari abakorera bushake dufite baba mu midugudu itandukanye rimwe na rimwe iyo tugiye kwafatira amaraso nabo badufasha mu kumanika amatangazo mu kugeza invitation ku bantu basanzwe batanga amaraso kuko iyo umuntu atanze amaraso dufata adresse ye twazasubira hahandi hegeranye n'aho atuye tugakora urwandiko rumutumira tukarushyikiriza abo bakoranabushake bakaba bamugeraho bakamutumira ndetse icyo badufasha ni ukugenda bamubiriza n'abashyashya biciye mu matangazo bamanika kuko uretse no gutumira abantu ku giti cyabo hari n'amatangazo dukora tukagenda tuyamanika ahurira abantu benshi tubamenyesha ko nk'urugero tuzafatira amaraso ku murenge runaka ku kigo nderabuzima runaka ku kigo cy'ishuri runaka kugira ngo umuntu utaratanga amaraso abe yagera aho hantu hanyuma rero iyo umunsi ugeze tujyayo tukagenda hanyuma ba bantu bakaza buri umwe bitewe n'amasaha n'umwanya abonye tuba duhari guhera hagati ya saa mbiri n'igice saa tatu ntitujya tuzirenza tutaragera aho dufatira amaraso hanyuma tukavayo nimugoroba umuntu wa nyuma amaze gutanga cyangwa bitewe n'aho hantu ko hameze iyo tutakibasha kubona umutsi tukaba twataha noneho ba bantu nyuma y'igihe tukavugana nabo tukabagezaho n'ibisubizo kuko amaraso yose dufashe tuyapimamo ubwandu bw'indwara zandurira mu maraso tukanayapima n'ubwoko bw'amaraso hanyuma uwo ari we wese yaba uwagize ubwandu runaka bugaragara mu maraso ye cyangwa utagize ubwandu bugaragara mu maraso ye tukamumenyesha uko amaraso ye yifashe hanyuma rero uretse aho ngaho tujya no ku bigo dukoreraho tuvuge nk'urugero hano i Kigali twebwe dukorera ku marembo ya Serena Hotel umuntu ari we wese ugeze mu mujyi isaha iyo ari yo yose iminsi isanzwe y'akazi araza akayatanga haba hari abakozi bagomba kumwakira guhera saa moya kugera saa kumi n'imwe za nimugoroba muri ino minsi rero abo dukangurira kuyatanga by'umwihariko ni abasanzwe bayatanga si abashyashya abashyashya wenda bo tuzakomeza ufite imyirondoro ko bagomba kuyatanga oya ufite ikarita ko yigeze gutanga ndakeka uvuye niyo we mu rugo witwaje ikarita niyo waca ku nzego z'umutekano ntabwo bakubuza guhita mu gihe waba ugaragara ko wikingiye wenda tuvuge utari bugire uwo wanduza ukagaragaza ikarita ukagaragaza aho ugiye nkeka batakubuza kuko natwe abahageze ni nko kwa muganga ni nko waba agiye kwa muganga ni nabyo ni kwa muganga Tom aho hantu urakoze nanjye uramuguye ubu ngubu n'uwabimbaza nagira icyo umusobanurira Tom reka twigarukire ku muziki wawe Tom uri umuntu umazemo igihe koko ndetse mpamya ko hari benshi bifuzaga no kukubona wenda n'ubu ngubu akaba kinabyifuza kuko n'ubundi hit ni hit after hit ariko Tom Close ubifatanye ute na Dr. Miyombo Thomas kuba uri aho kwa muganga cyangwa se wenda wahageze sometime kuko kenshi nta n'ubwo ujya ku mafield ngo urebe ngo ujyayo bitewe n'impamvu ese iyo ugiyeyo ufatanye ute kwakira femu yawe ufite n'ubundi no kuba uri muganga kuko njye ntabwo numva ukuntu naza nkugana nirukanga ni ndi umufani wawe nasaze urabibona kandi uri dogiteri
ubikombayininga gute ku buri muyombo Thomas Dr ndetse na Tom Close w'umuhanzi sinzi impamvu ngiye mbi simplify mbifata nk'ibintu bisanzwe ntago buri abantu bazwi ari abaririmba gusa hari n'abaganga tuba tuzi twumva amazina yabo ariko tutarabona bitewe n'ibikorwa bagiye bakora so kumenyekana rero nk'umuhanzi bifata nk'ibisanzwe kuko ni amahirwe nagize kuririmba abantu bakamenya iyo ndi mu kazi mba ndi umuganga n'abantu dukorana ntabwo bashobora kunyita Tom Close mu kazi hanyuma umuntu umpamagara Tom Close niwo duhuriye nyine mu nzira cyangwa mu gitaramo kandi icyo gihe iyo nari mu kazi nyine mba nzi ko ngomba kumwakira nk'umuhanzi wakira umuntu umuzi cyangwa umufana we so ntabwo navuga yuko ari formule runaka nkoresha ariko nuko aho ndi ngerageza kuba kuhaba sinshobora kuba ndi aha ngaha kandi ngo ibitekerezo byanjye bibe biri ahandi iyo ndaho ngomba kuba nk'umuganga mpaba nk'umuganga naba ndaho ngomba kuba nk'umuhanzi nshobora guhura nambaye deshire nambaye nk'umuhanzi nyine hari n'abo bijya bibangamira ngo nambaye nabi ariko nyine mba ndi muri uwo mwanya nk'umuhanzi iyo duhuriye rero mu kazi k'ubuganga ngenda nambaye nk'umuganga ku buryo ntawe ndi bubere ikibazo ko naje ndi umuhanzi mu kazi k'ubuganga kabisa reka twihute cyane turebe kuri telefone niba Jacobine nta kindi kibazo agufitiye njyewe biracyari byinshi ariko niba nta kindi yari yabona kuri phone bari bamubaza hari abari kubaza cyane cyane ibyo wari wavuze hari abari kubaza ngo imyaka afite impamvu utajya ugaragaza madamu wawe muri videwo nta na rimwe nibyo wenda uraza kubibaza ariko uraza kubisubiza sorry ako breza arimo aragaruka ku buhanzi ariko njye ndibanda mu zindi kariyeri wari uvuze ngo ahantu uri cyangwa se aho ugiye ugomba ugerageza kwisanisha nawe none ugiye kugaruka nka Tom Close w'umwanditsi Tom Close w'umwanditsi muri bino bihe abanyeshuri ntago bari kwiga bari mu rugo kandi mu Rwanda akenshi icyo tubona abanyeshuri ntago ikigaragara nuko batitabira gusoma ese niyihe mpamvu yatumye utekereza kwandika ibitabo muri urwo rwego uraza kutubwira noneho icyo wagira inama abanyeshuri bari muri bino bihe noneho bagakwiye kuba basoma hari ibihe ashobora kwitwaza ngo njye mba ndi ku ishuri mba mfite amasomo menshi ariko se muri iki gihe wabakangurira iki mbere na mbere impamvu nanditse ni uko nasanze hari umusanzu ukenewe muri industry yo kwandika cyane yuko mu Rwanda ibitabo byari mu Kinyarwanda cyangwa biri mu Kinyarwanda bitaraba byinshi ku buryo usanga abantu babisoma bikagira n'aho birangira bakabura ibindi basoma icyo gihe rero nabonye ko byaba byiza nagiye nshyizeho umusanzu wanjye mwandika by'umwihariko mwandikira abana kubera yuko buriya bakuru akabaye icwende n'ikoga iyo umuntu yakuze adasoma biba bigoye kugira ngo abyige akuze umwana rero biba byiza ari muto arabikurana niyo abaye mukuru akomeza asoma iby'abakuru umuco rero byahuriranye n'uko nta muco mwinshi wo gusoma uri mu Rwanda bituma noneho nanjye nshyiraho akanjye kugira ngo mfashe abantu gusoma hanyuma icyo nabwira abanyeshuri cyangwa n'abandi bantu bakiri bato experience mfite itari nyinshi kuko nanjye sindi mukuru cyane ni uko buriya mu kazi cyangwa no mu buzima busanzwe ibintu twiga twicaye ku ntebe y'ishuri dukoresha ni bike cyane ahubwo ibyo wagiye wiga mu kavuyo nk'ibyo wigiye muri iki kiganiro cyangwa uri bwige mu kanya mu kindi kiri bukurikireho cyangwa uri busome cyangwa uri bubone mu makuru runaka ibyo ngibyo nibyo bigenda bishepinga ubwenge bw'umuntu noneho bigatuma agira karakteri runaka izamufasha kwitwara neza mu kazi agira ubumenyi runaka tuvuge nk'urugero nko kubahiriza igihe ni indangagaciro ishobora gutuma umuntu yitwara neza mu kazi ndetse akazi akagakora neza ariko nta hantu namwe babyiga mu ishuri ushobora kubona umunyeshuri ukererwa unasiba ariko utsinda amasomo buri gihe uhora wabaye uwa mbere
ariko yazagera mu kazi akaba ari umuhanga ariko cyakintu cyo kuzinduka kigatuma nanirana tuvuge mu rugero indangagaciro yo ku tuvuge mu rugero nk'ibintu by'inzoga ibiyobyabwenge kumenya ikibi cyabyo kubyirinda kiretse bagiye nyine mu masomo abyigishaho ariko bitari bishobora kwigira amateka yawe cyangwa ukigira ibinyabuzima muri rusange kugira uhurira n'ibyo bintu specifically bivuga ku biyobyabwenge ariko ushobora kureba televiziyo ukumva radio ukaganira n'abantu ibyo bintu ukabikura muri ibyo biganiro hanyuma ugakora ubyirinda so igihe rero batari ku ishuri bagakwiriye kugikoresha mu gushakisha ubundi bumenyi badakura mu makayi bashobora kubukura mu bitabo bashobora kubukura mu biganiro bitari entertainment gusa bitari ya muziki turirimba yonyine nayo ibikenewe ariko ibikenewe mu kukuruhura mu gihe ubwonko bwawe hari ibindi bwari buhugiyemo biburemereye none ugakenera kurilaxinga ukishimisha so nicyo ni nkayo inama nabaha bashakisha indi package itari ibyo bakura mu ntebe y'ishuri kuko muri iryo shuri baba barimo ari benshi n'ikindi nabonye buriya nk'iyo batanze itangazo ry'akazi iyo mugiye gukora ikizamini cy'akazi noneho mugikora muri benshi bikugira inshuro 20 cyangwa 30 abo mwiganye noneho icyo gihe amahirwe yawe yo gutsinda agenda nagabana icyo ukoresha rero ni iki ni ikinduzi utigiye kuri ya ntebe y'ishuri icyo kinduzi kigutandukanya n'abandi kuko ba bandi bose hari garanti yuko ibyo wize nabo bashobora kuba barabyize ariko noneho ikizagutandukanya nabo ni uko hari ibindi uzaba waramenye mutiganye ibyo bintu rero kugira ngo ubimenye ukoresha igihe cyawe nk'iki ngiki utagipfusha ubusa ukagerageza gushakisha amakuru mu bitabo mu biganiro mu madokimenteri ku buryo noneho ugenda ugira package ikwigisha uko ushobora gukora akazi neza bitandukanye n'ibyo wiga kabisa aha Tom Close uri kubaha amagambo y'ubwenge rero Tom ashobora kukubwira n'ejo kongera ukamutumira Tom reka twihute cyane ku butumwa ngira ngo hari icyo bari bakubajije ku myaka bari babajije ngo na life ya umunsi wawe umeze ute bahita ubikubitira rimwe na kuko nako koroshye kuko nyeka ko personality ya madamu wawe ni yawe bitandukanyemo so urabasobanuramo wenda banyu wagisubije ngende umuhanzi hanyuma bari abakobwa bajya mu mavideo nyine na babara hari n'umuntu ushobora kubibona agakeka yuko wenda umuhanzi ukoresheje umukobwa muri video bagomba kuba baziranye 99% y'abakobwa nakoresheje cyangwa nkoresha mu video simba nzi n'amazina yabo kabisa ni abantu duhura kubera iyo video ni nko kubona filime umuntu ashobora kuba afite script y'umugabo w'umwicanyi wa wisha abantu polisi ikaza kumufata baba polisi ubona muri filime ntabwo hari abapolisi bari abakinnyi ba filime nyine bakina ari abapolisi wa muntu w'umwicanyi mu buzima busanzwe aba ari umuntu usanzwe so rero no muri video zacu baba ari aba actrice cyangwa abakobwa bajya mu mavideo hanyuma abo nibushakiramo nyina bushyira muri video so madamu wanjye rero akazi ko akora sako ngako afite ibindi akora ariko hari video arimo y'ubukwe bwacu y'indirimbo nakoze ku bukwe bwacu yitwa byararangiye umuntu akeneye kumubona ashobora kuyibona kuko yo byari special oya nibagende kuri Instagram nibagende kuri Instagram cyangwa se ku zindi social media zawe hanyuma imyaka yanjye nzuzi imyaka 34 muri uno mwaka yego wow hari umuntu wabajije ikindi kibazo ati mwiriwe ese ko maze imyaka 15 ntanze amaraso kandi nifuza kujya ntanga amaraso watuye ikirehe uramubwira umuganga nyine ngo amubwire uburyo niba nawe yemerewe gukomeza yatanga cyangwa amaze 15 amaze imyaka 15 atanze amaraso umuntu yemerewe gutanga amaraso igihe icyo ari cyo cyose ari muzima atarageza imyaka 60 arengeje 18 kuko ushobora kubishaka ufite 14 so imyaka 18 utarengeje 60 cyangwa 35 mu gihe usanzwe uyatanga hanyuma ukaba uri muzima utarwaye udafite indwara zandurira mu maraso harimo sida umwijima hepatite B cyangwa se ndetse na mburugu cyangwa sifilisi hanyuma ukaba utabana n'indwara iyo ari yo yose ya karande
tuvuge nk'urugero igicuri utagira ibisazi udafite umuvuduko ukabije w'amaraso hypertension utafite diabete hanyuma iyo uri umudamu ukaba udatwite muri icyo gihe ushaka kuyatanga ukaba utonse umwana utarageza ku mwaka cyangwa ukaba utari mu mihango otherwise ibyo bintu byose rwose niba nta na kimwe kimukumira mu kuba yatanga kubera ko ari ikirehe rero hari centre rimwe mu mashami y'ikigo cy'igihugu cyo gutanga amaraso rikorera i Rwamagana niryo rijya rimanuka rikajya ikirehe sinakubwira neza ahantu batangira kuko siho nkorera ariko kirehe bajya bahaza ku buryo yabishatse wenda ze kunyoherereza nimero kuri Instagram noneho nyoherereze abantu b'i Rwamagana bazamumenyesha igihe bazagira hanyuma uretse ibyo abashije kugera i Rwamagana iruhande rw'ibitaro niho iryo shami ry'i Rwamagana rikorera iruhande rw'ibitaro by'i Rwamagana ashobora kujyayo agahita yatanga umunsi ari wo wose kuva kwa mbere kugeza kwa gatanu kabisa aha Tom reka tunasoza nanjye wenda ndebe ku muntu umwe wenyine wa nyuma nibwo butumwa bwa nyuma tuba twakiri uyu yavuze ngo Tom Close natubwire yahuye na Deben gute ryari atubwire uko amufata ibi nkeka ko hari urababwiraho byihuse se ngo mwaje kubabwira ngo hano nawe iki gihe nyine birangire kuko n'umwanya nawo wadukanze cyane sinibuka neza igihe twahuriye ariko hashize imyaka myinshi ni nka 2003 gutyo na gatatu birikane nta bindi ngumufata ute ni umuvandimwe ngo ni 2003 umufata ute mufata nk'umuvandimwe ntabwo mufata nk'inshuti birenze inshuti kabisa ngira ngo hari banyuzwe ni ubutumwa bwinshi cyane kabisa ni ubutumwa bwinshi wabaza Tom yamubaza mu myaka icumi ishize yamubaza muri cumi n'inga urumva ko biteye ubwoba ntabwo twabona ibibazo byose ukuntu tubisoma murakomeza mwihangane reka tugushimire Tom Close inama nka muganga kuri COVID-19 abantu babikore gute nkuko basanzwe wenda banabona kubivuga kuri TV nyine wabibabwira noneho live bakabibona neza mu magambo make coronavirus ntabwo ari imikino ntabwo ari ikintu cyo gukinisha kubera yuko uko mubona hano mu Rwanda tutarimo kwemererwa kuva mu ngo twasabwe kuguma mu ngo niko no muri Amerika bimeze niko no mu Bwongereza bimeze niko mu Bufaransa bimeze niko no mu Bushinwa bimeze mu mijyi imwe n'imwe kuko bo babikoze kuva kera hashize amezi atatu ndetse bamaze guhashya COVID niko mu Budage bimeze niko muri Espagne mu Butaliyani mbega ibihugu byose dusanzwe tuzi bikomeye nibwo buryo birimo gukoresha impamvu ni iyihe hari ahantu naciye ndimo kuza ukabona abatipe bihagarariye ku muhanda bameze nyine nk'abarimo kureba imodoka zicaho cyangwa abantu bacaho buriya coronavirus ntabwo igira amaguru nk'ubu kuko naje aha ngaho umwe muri mwa yirwaye nongereye ibyago byo kuyandura bivuze iki bivuze ngo ntabwo igenda ahubwo abantu nibo bayijyana iyo uvuye iwawe mu rugo ushobora kwava utayifite ariko ukaza guhura n'undi wavuye iwe ayifite akayikwanduza ntabwo bisaba ko mwegerana tuvuge nk'urugero kano ka mikorofone nambaye hari umuntu wakanyambitse uwo muntu wakanyambitse ashobora kuba yari yigeze kwifata ku mazuru ayirwaye wenda ataragira ibimenyetso ariko ayifite noneho ugiye mu kujya kukikuraho nagakuraho ubwo ndayitwaye noneho igisigaye ni iki niza gufata ku mazuru yanjye cyangwa ku munwa cyangwa ku maso ahantu hari ibyo bita mikezi cyangwa amatembabuzi ndahita nyetubabizaho ubwo nyine ihita igenda mbenda yanduye nyitaha ntengere mu rugo wenda nongere ngumeyo mare y'icyumweru ntajya ku kazi cyangwa ntajya mu bindi ibya igenda inkuriramo ngera igihe nyanduza abandi gutyo mbe nyikwije aho turi kumwe mu rugo bivuze iki rero niba bavuze ngo umuntu agumiwe mu rugo ye gusohoka ni ku neza ye ntabwo ari ukugirira impuhwe leta ntabwo imihanda yaremerewe ku buryo bakeneye ko abayikandagiragaho bagabanuka ahubwo ni ukugira ngo wowe ugumi wawe mu rugo ugabanye ibyago byo kwiyandura ugabanye n'ibyago byo kuba wawe uyifite iwawe mu rugo
ukayishyira abandi. Hanyuma icyo nsorezaho, murabizi ko tumaze iminsi twarabwiwe kuguma mu rugo, baduha ibyumweru bibiri birarangira, batwongera ibindi bibiri. Nitutubahiriza izi ngamba, bazatwongera n'ibindi, batwongere n'ibindi. Kugeza igihe ba bandi batazubahirije bagasohoka bakanduza abandi, bazageraho bakagaragara, abo banduje nabo bakamenyekana, bakavurwa, noneho bakavuga bati mu Rwanda nta byago byo kuba umuntu yakwandura, mwemerewe kuba mwasohoka. Rero icyiza ni ukubikora ubu, aho kugira ngo utegereze ibindi byumweru bibiri, ujye usohoka nabi, ugende wihishehishe, ihangane, ugume mu rugo ibyumweru bibiri. Ibyo byumweru bibiri nibishira, bagasanga bakwiriye kongera ikindi cyumweru kimwe. Kuko hari abantu runaka, ejo bundi hari gurupe nari ndimo, umuntu atanga itangazo ry'uko arimo ashaka abantu bajyanana mu rugendo. Ndababwira nti muve mu bintu by'ubukomando, reka tureke ubukomando cyangwa ubuhingwa. Hari abantu bazi yuko ubwo mbonye polisi ihagaze hariya, reka nce hano, ndaba nyishoboye. Ariko mu by'ukuri iriya polisi iri hariya kubera wowe, ku nyungu zawe, ku buzima bwawe. Nta wundi muntu polisi irinze, ntabwo ari ukuvuga ngo ni abantu runaka bari vulnerable cyangwa bafite ibyago byinshi irimo kurinda, kugira ngo bakanaka bafite ubudahangarwa bwo kuba barwara batabegera. None ngo bakubwira ati rwose tubabarire, turakwinginze, guma aho ngaho, utegera bari abantu. Oya, ni ku nyungu zawe. Nurengwa uriya mupolisi ukamukwepa, ukamubeshya, sava ashobora kukureka ukagenda, ntibareba mu mitima, warangiza ukagera ahandi hantu ugahita uhura n'undi mutipe mutavuganye, cyangwa ukaza ugafata ku ntebe nk'uko umuntu wigeze kwicaraho kare akayisigaho, warangiza ntiwibuke gukaraba. Actually nayo mpamvu babwira abantu ngo mukarabe. Bivuze ngo iki kiganiro nikirangira ka kamikoro navugaga ninkikuramo, ugomba gufata amazi ugakaraba n'isabune, kubera ko isabune yica iyo virusi. Iya hand sanitizer ishobora kwica iyo virusi. Ni ukuvuga ngo ibyo bintu by'isuku, impamvu babitugiraho inama bati mugume mu rugo mukarabe kenshi, ni uko ubundi baravuga ngo umuntu usanzwe yifata mu maso, yifata ku mazuru inshuro 19 mu isaha. Uwo ni wa wundi utakubaganye, ucishamo ukumva akantu kakuriye nkanga ukishimaho, cyangwa ukaza kwifata ku mazuru inshuro 19. Ni ukuvuga ngo mu isaha umuntu usanzwe afite ibyago 19 byo kuba abaye yafashe ahantu, ashobora guhita ashyira intoki ku mazuru agahita ashyiramo ka gakoko. Niyo mpamvu bakubwira bati rero, kubera ko utazi aho wafashe, utazi n'igihe, niba uramutse uvuye aho wari uri ugahita. Ubundi ejo narebaga kuri televiziyo y'igihugu barimo bavuga ukuntu mu Butaliyani, mu Bushinwa, iyo usohotse usohoka ku mpamvu runaka zizwi, niba ugiye guhaha, niba ugiye kwa muganga, iyo ugarutse ukuramo imyenda ugahita uyimesa. Nta n'ubwo wemerewe guhita ukatakata mu nzu wambaye imyenda. Mu Bwongereza hari umuganga yaratashye avuye ku kazi, ageze iwe mu rugo, akana ke gatoya k'imyaka 2 kaza kiruka kagiye kumubera, kwa kundi akana kaza yanga kugafata, ariko kubera ukuntu yanze kugafata bimutera agahinda ararira. Ariko hejuru yo kumva yuko yakabaye ahobera umwana w'umuntu wari umukumbuye uvuye ku kazi, yatekereje kumurinda ko aramutse abaye afite aho yahuriye n'umurwayi akamukoraho akamwanduza. Ni ukuvuga ngo abandi bageze kuri urwo rwego rwo kwirinda. So ubutumwa mbuvuze mu magambo menshi kubera yuko numvaga ari ngombwa ko mbuvuga, abantu basobanukirwe ni impamvu iki batubwira gukaraba, ni impamvu iki batubwira kuguma mu rugo. Ni ku nyungu zacu. Ushobora buriya erega n'abantu barafungwa bakamara imyaka 20 muri gereza badasohoka bari mu bikuta, nanswe noneho kukubwira ibyumweru bibiri mu rugo iwawe ku nyungu zawe, ushobora gusohoka muri ibyo byumweru bibiri ukidagadura ukidegembya, ariko mu bindi byumweru bibiri bikurikiyeho ukabura ubuzima, cyangwa utabubura, mama wawe ukuze ukaba umushyiriye ako gakoko. Ushobora kuvuga uti reka nkwepe nce hano nigire ibutare, nawe uri bubibone sava, ariko ahandi waciye mu nzira ukakararuza ugahita ukubitana na mama wawe warukumbuye ukamuhaye, kandi wajyaga umara umwaka utanagiye no kumusura, ariko kubera yuko bavuze ngo mubonye mu rugo arabazikobabonye akanya, ukumva yuko ugomba kujya iwanyu. So twubahiriza ibyo leta ivuga, ni ku nyungu zacu, kandi ngo buriya ngo
umuja mubi yicisha urume uwo ari buheke kuko ngo rero abaturage babaswa bagenda bakwepa bagakomeza bakwirakwiza ubwandu bya by'umweru bahawe bigakomeza byongerwa business zigapfa mureke ibyumweru bibiri tubimare ibyo twahombye of course byarahombye n'ubundi isohotse nago ujya mu iduka ryawe ridacuruza imiti ridacuruza ibyo kurya ngo rifungure tugume mu ngo bya by'umweru nibishira nibabona nta yindi threat ihari bazatubwira dusubire mu kazi gasanzwe ubuzima bukomeze bitari ibyo tuzasubira business zibazangirika n'akazi muri rusange karagarara bira affecting rero n'imiryango myinshi bino tugomba kubikurikiza kugira ngo tugere ku cyo leta ishaka ndetse no kwirinda ko coronavirus kubera ko abantu ibintu bigeze birakomeye abantu bapfa ni benshi nkeka ko wenda abanyarwanda ntago bari gukurikirana babantu baba kwepa ntago bahaza ukunana harimo barapfa yeah actually mu gusoza ari itangazo nabonye ry'umujyi wa Kigali rya washyize hanze rivuga yuko umuntu uri Kigali numva rwose yabuze ikintu cyo kurya yashiriwe ahamagare nimero niba ari 32 60 sinibuka 32 62 ni nimero itishyurwa ushobora kuba washiriwe nyine utafite n'amayinite ariko telefone yawe ipfa kubicanya iyo nimero urayihamagara usobanure nyine aho uri icyo sinzi ibyo usobanura hari abakwita bakaba bagufasha kubona cyo kurya ukareka kujya hariya hanze ku muhanda kujya kwishyira mu bibazo kwirirwa urwana n'abapolisi n'iki byose kandi usanga koko njya mbibona wenda nanjye nyuzeho ukuntu polisi niyo abapolisi nabo bafite akazi kenshi iyi minsi baragerageza guha abanyarwanda uburyo guhaha ya mirongo gusigamo distance hagati yabo usanga mbese akazi kabaye kenshi kandi koko uretse ko n'inama nziza urakoze kuba abantu yagira icyo ashaka kurya akakibura urumva ko yakabaye yahamagaye 3662 bakamufasha ariko kugira ngo tuverifyinge neza abantu baze kureba kuri Instagram yanjye cyangwa barebe kuri social media iri tangazo rirahari 3662 aha Tom Close reka ngushimire byari by'agaciro kubana nawe kuri uno munsi kandi n'ubutaha nitugukenera tuzakwitabaza mu bintu usibye n'iby'ubuzima muzica ubundi jewe focus line wo macaka cyane kumva kuko abantu nago baba barimo bamenya neza ikintu situation zimeze mu muziki kubera kuba docteur nako kubikubaza uburyo ubwo bikora byose kandi bigahora ari hit Tom urakoze cyane ndizera ko ubutaha tuzakubona murakoze yari ya the play ku mugoroba Jacobine na Blaise reka tubifurize umugoroba mwiza hano wose muherereye kandi mukomeze mwitwararike mukarabe intoki cyane mbere yo guterura n'umwana wawe ufite telefone no kuvuga ishyira hasi ubanze ukarabe ubone guterura umwana turi kumwe ku munsi rero ni nyuma y'icyunamo nanjye kuvuga ku munsi wejo turi kumwe nyuma y'icyunamo ndetse aho ngaza bari mu itariki 15 aho ngaho tuzaba twongeye kubona ku isaha isa 12 n'ubundi ari ku mugoroba reka mwifurize rero kugomeza kugubwa neza ndetse Imana ikundindire trésor